Itorero ry'Imana, muraho? Muraho neza. Ni amahoro? Yego, murandi. Witeka aguhire. Aduha umugisha. N'umwuka baraho? Iyi baraho, ni amahoro. Ese n'inka zizojayo? Yego, zitoje tuzunga iki. Ese ntizizica Umwami Yesu? Iyi, abamarayika bazozirinda. Ishyaka ry'abamarayika ni iki? Yego, ni abadaso b'Imana. Ni abaroko defense b'Imana. Iyi. Oh, tugiye kubwiriza rero. Ikibwiriza cy'uyu munsi kiravuga ngo: "Uwiteka niwe mwungeri wanje, sinzokena." Yego, abakene si umwami wabo. Ngo ndyamisha mu bwatsi butoshe. Yego, se ntibatoha. Nta gutoha. Nyirakadari. Yego, karameneza nyitura n'umushitsi. Nyirabudunyuri. Oh, yaciki. Aho nimubaki? Ni muhumuro. Oh, yagiheza nimumureke. Oh, ni iwacu. Sebudandi. Iyo araragiye. Oh, kandi ubwo ari we zirona. Ihi, arazicunga. Nk'izirona. Ihi, aje azicunga neza. Oh. Naho ntuzagiye hehe? Inde? Nyirabudunyuri. Oh, Nyirabudunyuri yagiye kuvoma. Naho ninde wagiye kubanjura uyu munsi? Oh, yewe, nta muntu wagiye.